Intego ya gatatu. Waremewe gusa na Kristo. Mureke imizi yanyu ishorere muri Kristo, muvome muri we ibibatunga. Mukomeze gukurira mu mwami, mukomerere muri we kandi mugire imbaraga nyinshi. Abakolosayi igice cya kabiri umurongo wa karindwi. Umunsi wa 22. Waremewe gusa na Kristo. Imana yari izi neza ibyo ikora kuva mu itangiriro. Yagennye kuva kera gushushanya ubuzima bw'abayikunda bugasa n'ubuzima bw'umwana wayo. Muri we nimo tubona ishusho y'umuntu ya mbere kandi ari nayo Imana yifuza ko tugira. Abaroma igice cy'umunani umurongo wa 29. Iyo turebye uwo mwana tubona umugambi Imana yari ifite irema buri kintu. Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 15. Waremewe guhinduka ugasa na Kristo. Kuva mu itangiriro umugambi w'Imana wari kugushushanya n'umwana wayo Yesu. Icyo nicyo waremewe kandi niyo ntego ya gatatu y'ubuzima bwawe. Uwo mugambi Imana yawuhishuye mu gihe cyo kurema ibiriho. Imana iravuga iti, turemo umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Mu byaremwe byose, umuntu wenyine niwe waremwe mu ishusho y'Imana. Uwo ni umugisha ukomeye cyane kandi biduha icyubahiro. Ntabwo tuzi neza icyo gusa n'Imana bivuga mu buryo busesuye, ariko hari bimwe tuzi. Nk'Imana turi biremwa bifite umwuka, imyuka yacu ntishobora gupfa, kandi izahoraho na nyuma yo gupfa kw'imibiri yacu. Turi biremwa bifite ubwenge kuko dushobora gutekereza, tukajya impaka, tugakemura ibibazo nk'uko Imana ibigenza, dushobora kugirana ubusabane n'abandi kuko dushobora gukunda no gukundwa, kandi tugira umutimanama udutera gukora neza, tukamenya gutandukanya ikibi n'icyiza, ibyo bigatuma tuzahagarara imbere y'intebe y'urubanza y'Imana. Bibiliya ivuga ko abantu bose atari abizeye gusa bafite igice cy'iyo shusho y'Imana, niyo mpamvu kwica no gukuramo inda ari icyaha. Ariko iyo shusho y'Imana ntiyuzuye kandi yarangiritse ndetse itakaza isura kubera icyaha. Bityo Imana yohereza Yesu ku isi kugira ngo asubiranye ya shusho y'Imana twe twari twatakaje. Kugira ishusho y'Imana ugasa nayo bivuga iki? Bivuga gusa na Kristo Yesu. Bibiliya iravuga ngo Yesu niyo shusho y'Imana, niyo shusho iboneka y'Imana itaboneka, niyo shusho ya kamere yayo. Abantu bakoresha kenshi umugani ngo imfura na se barangana, bashaka kwerekana ko umwana asa na se. Iyo abantu bavuze ko abana banjye basa nanjye biranezeza cyane. Imana nayo ishaka ko abana bayo bagira ishusho yayo bagasa nayo. Bibiliya iravuga ngo mwaremewe gusa n'Imana kubwo gukiranuka no kwera mu kuri. Reka mbivuge mbyeruye, ntuzigera uba Imana kandi nta n'ubwo uzigera uba akamana gato. Icyo kinyoma cyubakiye ku bwirasi niwo mutego wa mbere Satani yateze abantu. Satani yasezeranije Adamu na Eva yuko nibumvira inama ye bazamera nk'Imana. Hari amadini menshi y'inzaduka n'ibitekerezo by'abahanga bakurikira ibyitwa New Age akomeza kwigisha icyo kinyoma ko turi Imana kandi ko dushobora kubuta Imana. Icyo cyifuzo cyo kuba Imana kigaragaza mu bundi buryo igihe cyose tugerageza kugenga ibiba mu buzima bwacu, ibizatubaho cyangwa abantu badukikije. Ariko kuko twe turi ibiremwa, nta na rimwe tuzahinduka umuremyi. Imana ntabwo yigeze igusaba kuba Imana, igusaba kugira kamere y'Imana, kugendera mu byo ishyira imbere, imyitwarire na kamere yayo. Bibiliya iravuga ngo muhinduke bashya, mugire ubuzima buremwe n'Imana, ubuzima buhindutse bivuye ku mutima kandi ugaragarira mu myitwarire yanyu uko Imana igenda yishushanya muri mwe. Intego nkuru y'Imana ku buzima bwawe ku isi ntabwo ari ukubaho neza udamaraye, ni ukugenda uhinduka mushya muri kamere yawe. Imana ishaka ko ukura mu mwuka kugeza ubwo usa na Kristo. Gusa na Kristo ntabwo bivuga kureka kuba uwo uriwe cyangwa guhinduka igishushungo kitagira ubwenge. Imana yakuremye mu buryo bwihariye, niyo mpamvu idashaka kukwambura kuba uwo uriwe. Gusa na Kristo ni uguhindura kamere yawe, ntabwo ari kukwambura kuba uwo uriwe. Imana ishaka kugira imico nk'igaragara mu nyigisho Yesu yatanze ku musozi. Imico igaragaza imbuto z'umwuka, imico isa niyo Pawulo avuga ku rukundo, imico isa niyo Petero yanditse igomba kuranga ubuzima bwera imbuto kandi bukungura ubwami bw'Imana. Igihe cyose uzaba wibagiye ko guhindura imico yawe biri mu migambi y'Imana, uzajya urakazwa n'ibikubaho mu buzima. Uzajya uhora wibaza ngo kuki ibi bimbayeho, kuki ndi muri ibi bihe bikomeye bityo. Kimwe mu bisubizo ni uko ubuzima bugomba gukomera. Icyo nicyo kiduha gukura. Ibyo ni ibihora bitwibutsa ko isi atari ijuru. Hari abakristo benshi basobanura nabi isezerano Yesu yatanze ko bamwizera bazagira ubugingo bwinshi, bakumva ko bivuga guhorana ubuzima bwiza, kubaho mu bukire, guhora unezerewe, ibyo wifuje gukora byose bikaguhira kandi wagira ibibazo ugahita ubona ibisubizo kubwo kwizera no gusenga. Muri make, bene abo bahora bategereje ko ubuzima bwa gikristo buba idembe gusa. Abo baba bibwira ko bari mu ijuru bakiri ku isi. Bene iyo mitekerereze yo kwikunda ifata Imana nk'umupfumu
ubereyo kugufasha gusohoza ibyifuzo byawe byo kwikunda. Ariko Imana ntabwo ari umugaragu wawe, kandi niwishyiramo ko ubuzima bugomba koroha gusa, ikizavamo no kuzacika intege cyangwa se ukabaho uhakana ibyo ubona buri munsi. Ntuzigera wibagirwa ko ubuzima butakiriweho wowe. Ubereyeho gusohoza imigambi y'Imana, ntabwo ubuzima wabuherewe gusohoza iyawe imigambi. Kuki Imana yaguha ijuru mu isi kandi irateganije kuri guha ugeze mu buzima bw'iteka? Imana yaduhaye igihe tumara ku isi ngo kibe igihe cyo gutunganya no gukomeza imico yacu, bityo twitegure kuzaba mu ijuru. Umwuka w'Imana akorera muri wowe. Ni umwuka wera ukora umurimo wo kuguhindura ugasana Kristo. Bibiliya iravuga ngo uko umwuka w'umwami akorera muri twe, tugenda duhindurwa tukarushaho gusana we, tukarushaho kugaragaza ubwiza bwe. Uko kugenda duhinduka tugasana Kristo nibyo byitwa kwezwa, kandi iyo niyo ntego ya gatatu y'ubuzima bwawe. Ntabwo ushobora kwiremamo umutima wa Kristo kubw'imbaraga zawe. Ingamba z'umwaka mushya, imbaraga z'ubushake ndetse n'ibyifuzo byiza ntabwo bihagije. Umwuka wera wenyine ni ufite imbaraga zo kuzana impinduka Imana ishaka mu buzima bwacu. Bibiliya iravuga ngo Imana nikorera muri mwe ikabatera gushaka kuyumvira kandi ikabaha imbaraga zo gukora ibyo yishimira. Iyo uvuze imbaraga z'umwuka, abantu benshi bahita bumva ibimenyetso by'ibitangaza n'amarangamutima atagira rutangira. Nyamara kenshi imbaraga z'umwuka zigaragarira muri wowe mu buryo butuje butagaragara cyane, ku buryo rimwe na rimwe utabimenya cyangwa ngo unabyiyumvemo. Kenshi umwuka dukoraho mu ijwi ryoroheje ry'ituza. Ntabwo gusana Kristo bizanwa no kumwigana, ahubwo biva mu kureka akaduturamo. Tubigeraho turetse Kristo akaba ari we ubaho muri twe. Dore ubwiru bw'Imana nuko Kristo aba muri mwe. Ibyo bimera bite mu buzima bwa buri munsi? Biboneka mu buryo duhitamo buri munsi. Iyo duhitamo gukora ibikwiriye mu byo tunyuramo byose, maze tukizera umwuka w'Imana ko aduha imbaraga, urukundo, kwizera n'ubwenge bwo kubikora. Kuko umwuka w'Imana tura muri twe, ibyo byose dushobora kubihabwa iyo tubisabye. Tugomba gufatanya n'umurimo w'umwuka. Hari ihame ry'ingenzi tubona rigenda rigaruka muri Bibiliya. Umwuka wera atanga imbaraga iteka ryose iyo uteye intambwe imwe yo kwizera. Igihe Yosuwa yarahanganye n'inzitizi badashobora kwambuka, amazi ya Yorodani yari yuzuye akarenga inkombe, yacitsemo kabiri ubwo abayobozi bakandagije ibirenge mu mugezi uhorera wo kumvira no kwizera. Kumvira ni urufunguzo rw'imbaraga z'Imana. Imana irabanza igategereza kugira icyo ukora. Ntugategereze kubanza kwiyumvamo imbaraga cyangwa ubugabo. Utambuke muri izo ntege nke zawe, ukore ibikwiye nubwo wumva ufite ubwoba no guhinda umushyitsi. Uko niko uzakorana n'umwuka, kandi uko niko kamere yawe izahinduka. Bibiliya igereranya gukora mu mwuka nk'urubuto, inzu yubakwa cyangwa umwana ukura. Buri kimwe muri ibyo bigereranyo bisaba uruhare rw'umuntu. Imbuto zigomba guterwa no guhingirwa kugira ngo zimere. Inzu zigomba kubakwa ntabwo byuka ngo usange zihagaze, kandi n'abana bagomba kurya bagakora imyitozo kugira ngo bakure. Nubwo agakiza kawe kadasaba gushyiramo imbaraga, gukura mu mwuka byo bisaba uruhare rwawe. Inshuro zigera ku 8 mu isezerano rishya batubwira ngo tugire umwete mu gukura kwacu kugira ngo duse na Yesu. Ntabwo uzicara gusa ngo umunsi umwe nubyuka usange byakubayeho. Pawulo asobanura mu rwandiko yandikiye Abanyefeso igice cya 4 umurongo wa 22 kugeza ku 24 inshingano zacu eshatu mu gukura tugasana Kristo. Icya mbere, tugomba guhitamo kureka imigendere yacu ya kera. Imyitwarire yose ijyanye n'uwo muntu wa kera igomba kubavamo. Ni mibi bisayishije, muyiyambure. Icya kabiri, tugomba guhindura uburyo dutekereza. Mureke umwuka ahindure uburyo bwanyu bwo gutekereza. Bibiliya ivuga ko duhinduka bashya iyo tugize imitima mishya. Ijambo ry'Ikigiriki metamorphosis bakoresha bavuga guhinduka mu rwandiko rw'Abaroma igice cya 12 umurongo wa 2 n'Abakorinto ba 2 igice cya 3 umurongo wa 18 niryo uyu munsi bakoresha bavuga guhinduka kw'ikinyabwoya iyo gihindutse ikinyugunyugu. Ni igishushanyo cyiza kibitubaho mu mwuka iyo twemereye Imana kuyobora ibitekerezo byacu. Duhinduka bivuye mu mutima imbere, tugahinduka beza kurushaho, kandi tukagira umudendezo wo kuguruka tugatumbagira mu birere bishya. Icya gatatu, tugomba kwambara kamere ya Kristo, tukagira imico mishya iva ku Mana. Kamere yawe ni igiteranyo cy'ibyo wimenyereza gukora buri munsi n'uburyo witwara ubusanzwe. Bibiliya iravuga ngo mwambare umuntu mushya waremewe gusa n'Imana kubwo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri. Imana iduha isura nshya ikoresheje ijambo ryayo, abantu n'ibyo tunyuramo. Ibyo uko ari bitatu ni ngombwa kugira ngo dukure muri kamere yacu. Ijambo ry'Imana riduha ukuri dukeneye ngo dukure. Abantu b'Imana bakaduha inkunga dukeneye ngo dukure. Ibyo tunyuramo mu buzima bikaduha ibituzengurutse bituma twimenyereza gusana Kristo. Niwiga kandi ugashyira mu bikorwa ijambo ry'Imana, ukagirana ubusabane n'abandi bizeye,
ukiga kwizera Imana mu bibazo bikomeye, ndakwizeza ko uzahinduka ukarushaho gusa na Kristo. Tuzareba buri kimwe muri ibyo mu bice bikurikira. Abantu benshi bibwira ko inyigisho za Bibiliya no gusenga bihagije ngo umuntu akure. Ariko hari ibintu bimwe na bimwe uzahura nabyo mu buzima bitazahindurwa no kwiga amasomo ya Bibiliya no gusenga gusa. Imana ikoresha abantu. Akenshi ihitamo gukorera mu bantu kuruta gukora ibitangaza kugira ngo twige kwishingikiriza bamwe ku bandi, bityo tugire ubusabane. Imana ishaka ko dukurira hamwe. Mu madini menshi, abantu batekerezwa ko bakuze mu mwuka kandi bejejwe n'ababa baritaruye abandi, bakibera mu bigo byubatse kure mu misozi ngo batanduzwa no guhura n'abandi bantu. Ariko ibyo n'ukumva nabi gukabije. Gukura mu mwuka ntabwo ari urugendo rwanya mwigendaho umuntu akora ku giti cye. Ntushobora gukura ngo use na Kristo uri wenyine. Ugomba kuba hamwe n'abandi bantu kandi ugasabana nabo. Ukenera kuba mu itorero n'abaturanyi. Kuki? Kuko gukura mu mwuka ari ukwiga gukunda nk'uko Yesu yakundaga, bityo ntushobora kwiga gusa na Yesu utari mu bandi bantu. Uzirikana iki gipimo cya byose ni urukundo, gukunda Imana no gukunda abandi. Gusa na Kristo ni urugendo rurerure kandi rugenda buhoro. Gukura mu mwuka ntabwo ari ikintu cyiza ako kanya cyangwa ngo cyikore, dukura buhoro buhoro, intambwe ku ntambwe, kandi bizatwara ubuzima bwose ufite imbere yawe. Pawulo yabivuzeho agira ati, ibyo bizakomeza kugera igihe tuzagera ku kigero gishyitse nk'uko Kristo ari, kugeza ubwo tuzasa nawe rwose. Ujye witekereza nk'umurimo ugikomeza. Guhinduka mu mwuka ngo use na Kristo bizatwara imyaka isigaye yose y'ubuzima bwawe, kandi nubwo nabwo ntabwo uwo murimo uzarangira ukiri hano ku isi. Uzarangira gusa igihe uzaba ugeze mu ijuru cyangwa Yesu agarutse. Icyo gihe ibizaba bisigaye bitarangiye mu kuguha kamere nshya bizihutishwa. Bibiliya itubwira ko amaherezo nitubona Yesu neza tuzahinduka tugasa nawe neza neza. Ntidushobora no gutekereza uko tuzamera Yesu niyerekanwa. Icyakora icyo tuzi nuko niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari koko. Imyumvire mibi myinshi mu buzima bwa Gikristo iva mu kwirengagiza irihame ko Imana yitaye cyane kukubaka kamere yawe kuruta ikindi cyose. Kenshi turahangayika iyo Imana isa naho ititaye ku bintu bimwe na bimwe, nko kwibaza ngo nuhe murimo nari nkwiye gukora. Mu by'ukuri hari imirimo myinshi ushobora gukora kandi bikaba biri mu bushake bw'Imana ku buzima bwawe. Icyo Imana ishaka kuruta ibindi ni uko ibyo ukora byose ubikora nk'uko Kristo yabikora. Imana yita cyane ku cyuri cyo kuruta ibyo ukora. Turi abantu ntituri ibikorwa. Imana yitaye cyane kuri kamere yawe kuruta umurimo wawe, kuko umutima wawe uzawujyana mu buzima buhoraho, ariko umurimo wawe ntabwo uzawujyana. Bibiliya iratubwira ngo ntimumenyeraho muri ngo mushushanye naho mutabitekereje, ahubwo mutumbire Imana nibwo muzahinduka bivuye ku mutima. Aho kugendera mu mico y'ababakikije igenda ibagarura hasi ku rugero rwayo rurangwa n'ubwana mu myitwarire, Imana yo izabahindura igaragaza ibyiza biri muri mwe ibahe gukura kweruye. Ugomba kwiyemeza kugenda mu buryo bunyuranye n'imico yaho uri kugira ngo ushobore gutumbira gusa na Kristo. Naho ubundi hari izindi imbaraga nko kugendera ku rungano, ababyeyi, abo mukorana n'imyitwarire yaho uri, nabyo bizagerageza kuguha isura yabyo. Ikibabaje ni uko iyo usomye ibitabo byinshi by'abakristo usanga abizera benshi barataye umuco wo kuberaho gusohoza imigambi mikuru y'Imana, bahagararira ku gusohoza iyabo migambi no kwishakira umutuzo wo mu mutima. Ibyo ni ukwirebaho, ntabwo ari ugukura kumwigishwa. Ntabwo Yesu yapfiriye ku musaraba ngo tubone uko twiberaho mu buzima bwiza butagira ikibuhungabanya. Umugambi wari urenze aho. Ashaka kuduhindura tugasa nawe mbere y'uko atujyana mu ijuru. Uwo niwo mugisha wacu uruta iyindi, niyo nshingano y'aka kanya kandi niyo ntego y'iherezo ry'ubuzima bwacu. Gutekereza ku ntego y'ubuzima bwanjye. Ingingo yo kuzirikana: naremewe gusa na Kristo. Umurongo wo gufata mu mutwe: uko umwuka w'umwami akorera muri twe, tugenda turushaho gusa nawe kandi tukarushaho kugaragaza ubwiza bwe. Abakorinto ba kabiri igice cya gatatu umurongo wa 18. Ikibazo cyo gutekerezaho: ni mu kahe gace k'ubuzima bwanjye nkwiriye gusaba imbaraga z'umwuka ngo zimpindure ndusheho gusa na Kristo? Barabatuwe rwose, n'umwami wacu Yesu, pigizwe nyambone izima, umbaraga z'umwuka. Cyo dukomeze tujye imbere, dutsinde ibigeragezo, turwane intambara twizeye, twihanganire byose. Cyo dukomeze tujye imbere.
Time.